Mu myaka ya za 80, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri mu bihugu byarebye kure bitangiza inyigo nsuzuma ngaruka ku bidukikije kuri buri mushinga yari igamije gusuzuma ingaruka z'imishinga inyuranye ku bidukikije. Mu myaka mike ishize gusa nibwo u Rwanda rwatangiye inzira yo gukora inyigo nsuzuma ngaruka ku bidukikije, imyinshi mu mishinga yitabwaho ikaba ijyanye n'ubwubatsi n'ubucuruzi, ntihitabwe cyane ku ngaruka z'imishinga y'ubuhinzi ku bidukikije. Ubuzima bw'umuntu buri ku isonga. Ubuhinzi ubu buragaragazwa ku isi nka kimwe mu nkomoko y'ingaruka zikomeye ku buzima bw'umuntu ndetse n'urundi rusobe rw'ibinyabuzima. Ibi biraturuka ku nyongera musaruro zikozwe ku buryo bw'ubutabire ndetse n'imiti y'ubutabire ikoreshwa mu kwica udukoko twangiza imyaka. Umushakashatsi Maurice Bouchard wayoboye itsinda ryahuriweho na kaminuza ya Harvard muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na kaminuza ya Montreal muri Canada ku itariki ya 19 Gicurasi umwaka wa 2010 yashyize ku rubuga rwa internet inyandiko igaragaza ingaruka mbi y'inyongeramusaruro n'imiti yica udukoko bikoze mu butabire bifite ku buzima bwacu. Muri iyo nyandiko ubushakashatsi bwakorewe ku bana 1500 b'Abanyamerika bafite hagati y'imyaka 8 na 15 bwagaragaje ko inyongera musaruro zirimo ikinyabutabire cya phosphate zagaragaye mu nkari z'abo banyeshuri zapimwe, hanyuma 119 mu banyeshuri bakagaragarwaho ku rwego rwo hejuru n'indwara zijyanye n'imyangirikire y'ubwonko no gukora neza kwabo. Izi ngaruka kandi zirushaho gukarira abana bakiri bato ari nabo bakunze guhabwa imboga n'imbuto zirimo inyongera musaruro zikozwe na kiriya kinyabutabire. Izi ngaruka zirimo gutakaza ubushake bwo gukurikira mu ishuri no kwangirika kw'imyakura igenga kumenya mu bwonko bwacu. Izi ni ingaruka zagaragajwe n'ubushakashatsi zirimo kwangirika kw'imyakura igenga kuyegayega aribyo twita muvoma. Ibi bikaba byatera indwara yo kutinyakura ariyo benshi bita paralize ndetse bikaba byatera n'urupfu. Kimwe mu binyabutabire byibasiwe cyane n'inyigo z'abashakashatsi ni ikitwa dasban cyangwa se dursiba ikunze gukoreshwa na bamwe mu bahinzi barimo Abanyarwanda. Iki kinyabutabire kizwi nka chlorpyrifos mu rurimi rw'ubutabire cyatangiye gukorwa ni kompanyi ya Dow Chemicals mu myaka ya za 30 gikorwa n'abari abanazi bari bagamije kugikoresha nk'intwaro y'ubutabire. Mu myaka y'1960 ikompanyi ya Dow Chemicals yatangiye kugurisha dasban nk'umwe mu miti yica udukoko ukoreshwa mu buhinzi. Uyu muti ukaba warakomeje gutangazwa nk'ugira ingaruka zagera no ku rupfu ku bana, ku bwonko bwabo, kubagabanyiriza ubwenge, kugabanya imikorere myiza y'imitsi yo mu bwonko ndetse ikaba yakwica n'abana bavuka. Nyuma yo kwemeza ingaruka z'ubushakashatsi bwakozwe, ishami rishinzwe kubungabunga ibidukikije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Environmental Protection Agency, ryategetse ko kuva muri Kamena mwaka 2000 ikinyabutabire gikoreshwa mu buhinzi nka dasban gihagarikwa gukoreshwa, ndetse iryo shami rigirana amasezerano na kompanyi ya Dow Chemicals ko dasban izaba yahagaritswe gukoreshwa mu buhinzi kuva mwaka 2002, ariko ikazasigara ikorwa ku rugero ruto cyane rwaba rugenewe gucuruzwa urebye cyane cyane mu mahanga. Bumwe mu bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara bwahawe inyito igira iti ese ikinyabutabire dasban kitugiraho ingaruka zimwe nk'izo kigira ku dukoko? Igisubizo cyagaragaje ko ariko bimeze. Abashinzwe kurengera ubuzima bw'abantu bakomeje gushyira mu majwi kompanyi ya Dow Chemicals kuba yarakomeje gutsimbarara ku nyungu zayo igakomeza gukora ikinyabutabire cya dasban ngo gikoreshwe mu buhinzi ari nako gikorerwa iyamamaza cyane cyane mu mahanga. Aha hatanzwe urugero rw'igihugu cy'Ubuhinde n'icya Iran. Ishami rishinzwe kubungabunga ibidukikije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, US Environmental Protection Agency, mu bugenzuzi ryari ryakoze mu mwaka w'1995 ryari ryaciye kompanyi ya Dow Chemicals amande y'ibihumbi 732 riyiziza ko yanse gutanga raporo ku ngaruka uburozi bwari muri icyo kinyabutabire cya dasban
cyageze ku bantu 249 ndetse no mu 2003 iyo kompanyi iza kwishyura miliyoni 2 z'amadolari kuri leta ya New York kubera icyo kibazo cy'abantu bagezweho ikibazo n'icyo kinyabutabire. Ikindi kinyabutabire cyavuzweho ni clothianidine aho ishami ry'umuryango w'abibumbye ikigaragaza nka kimwe mu bikomeje kugira uruhare ku ikendera ry'inzuki ubusanzwe bifite akamaro kanini cyane mu guhuza ingirabuzima z'imbuto zituma urubuto rufuka bityo imyaka ikera umusaruro ukiyongera. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bidukikije ryakomeje kwerekana ko nyongera musaruro n'imiti yica udukoko ikoze mu butabire ari imwe mu mpamvu z'ingenzi zo gukendera k'ubwoko bwinshi bw'inigwa habiri amafi ndetse n'inyamabere hafi ya zose ndetse hakabaho n'ubwandu bw'amazi. Ibinyabutabire bikomeje kuba impamvu zo kwiyongera kw'indwara za kanseri, ubugumba, indwara y'umwijima, urwagashya ndetse no kugabanuka k'ubwenge. Ibi rero bikomeje gutuma isoko mpuzamahanga ryitondera cyane ibicuruzwa bituruka mu bihugu byacu aho banga kubigura kuko bazi ko byangiza ubuzima bitewe na biriya binyabutabire dukoresha mu myaka yacu, bakihitiramo ibihingwa bihinzwe ku buryo kamere byo bigumana uburyohe kamere kandi ntibitere indwara. Igihugu cyacu gikoresha miliyari zishaka 16 buri mwaka kugira ngo kigure inyongera musaruro zikozwe mu binyabutabire biturutse mu mahanga, rimwe na rimwe abahinzi bakazihabwa nk'umwenda. Bikaba bivugwa ko izi nyongera musaruro zizatwongerera umusaruro mu gihe nyamara bigaragara ko ingaruka z'ibinyabutabire bisigise zikomeje kugaragazwa ku rwego mpuzamahanga ko ari nyinshi ku bidukikije n'ubuzima bw'abantu, kandi ubuhinzi bw'umwimerere ari bwo butanga umusaruro ufite agaciro kadatakara ku isoko mpuzamahanga. Dore ko mbere yo kugira ngo igihingwa cyose gihabwe seritifika yo kwinjira ku isoko mpuzamahanga kigomba gupimwa muri laboratwari kikagaragara ko nta kinyabutabire na kimwe cyakoreshejwe mu kugihinga. Bikunze kuvugwa ko inyongera musaruro zikozwe mu butabire zifasha cyane mu kongera imyaka. Abahinzi se babivuga wiki? Nibyo, ntabwo ushobora gukoresha amafumbire kamere ngo aguhe umusaruro mwinshi cyane nk'uwo amafumbire mvaruganda gusa. Ariko igihe kirekire byo bigenda bizamuka. Ariko amafumbire mvaruganda byo bigenda bigabanuka. Sasa cyo dushaka ntago dushaka ibintu bitanga umusaruro umwanya mutoya ariko kusengaruka. Negativity n'ebyiri. Umusaruro mwinshi wakanya gatoya urabikoresheje bigusizemo ingaruka. Noneho n'ubutaka ubwo umuntu azakoresha bimusize yindi ngaruka. Ariko noneho kugira ngo bizagumize kuba umusaruro no kuzagumiza kugenda honona. Uko honona nuko uragenda ukoresha n'amafaranga menshi. Kandi kugenda ushyiramo byinshi niko bigenda bigabanya productivity. Bikunze kuvugwa ko nidukoresha inyongera musaruro tuzarushaho kubona umusaruro mwiza mu bwinshi no mu buryohe. Abahinzi se babivuga wiki? Kigaragara nuko ifumbire y'umwimerere itinda mu butaka. Iyo bayikoresheje ufite icyizere ko izamara igihe kinini mu butaka. Ifumbire mvaruganda uyikoresheje ikoresha akanya gatoya, wayibura ubutaka bugahita bugunduka ugasanga buracuye. Noneho n'umusaruro utegereje mu gihe kiri imbere ukabura. Ariko ifumbire y'imborera uko igenda iburana ku mwaka ugenda urushaho kuba mwiza, noneho bikatuma ufite icyizere cy'igihingwa cyawe ko gishobora kumara igihe kinini. Kandi ifumbire y'imborera ugereranyije nta nubwo inahenda nk'imvaruganda. Ari ukuyibona biroroha, ibintu twikorera no kuyigura usanga byoroshye, ntabwo ihenda abaturage. Kuko washakaga ibitoki binini, ibinyamitobe, kuko nta kintu nari nkeneye ko mba nkeneye kinini. Ubonye umutobe akwamo inzoga ntishyirira ku isoko. Kubera ko urabona ko niba nakora ifumbire y'inka nyinshi cyane. Icyo gihe amafaranga y'imvaruganda yasimbuza inka. Iyi nka rero ni natireri. Kandi n'iyi nka ishobora kuba igitoye kiruta iki. Kuko inka yo iyo ifite ibindi kizemo, naho imvaruganda yo bashyiramo amaproduit bigabyumva. Ariko inka ifite ibindi kizemo kurutsa ibyo bindi. Nk'inka nk'ibirayi. Ingira nk'ibirayi mushyiramo imvaruganda yo ku isoko. Ariko iyo nk'inzakoresha mu rugo sinyishyiramo.
n'ibitoki by'inyamunyu njye uburi muhira mfite n'ibindi mu rugo ibyo mushyira ku isoko shyira imva Rwanda ariko icyanjye bazantekera mu rugo ntijyaho kuko ntikiryo nta cyanjye kigiye kugira ngo umusaruro w'u Rwanda winjire ku isoko mpuzamahanga nyongera musaruro zikoze mu butabire sizo zifite akamaro k'ibanze dore ko tutapiganwa n'ibihugu bifite umusaruro mwinshi bikeza byinshi aho ubuhinzi bw'umwimerere nibwo bwakongera ubwiza bw'umusaruro muke tubona kandi ukaba mwiza bityo ukagurwa ku giciro cyo hejuru iyo ugiye mu buhinzi bw'umwimerere certificate y'ubuhinzi bw'umwimerere igukuriraho za bariyeri zose ibihugu by'Iburayi byagushyiragaho kuko iyi certificate itangwa n'ibigo mpuzamahanga byemewe na cyaki na federasiyo y'ukwisi na kubwira yitwa IFOM ibyo bigo biba biri bifite accreditation iyo accreditation ituma iyo baguhaye iyo certificate wemererwa kubishyira ku kirango baguha ikirango shyira kuri produit yawe ku buryo ujya ku isoko bikoroheye bikomeje kugaragara ko igihugu gitakaza byinshi mu gihe nyamara gifite imuguke zatugira inama kugira ngo umutungo w'igihugu ukoreshwe neza bityo n'umusaruro uwiyongere leta ifasha abahinzi bagatangaza subside kugira ngo leta yunganire umuhinzi kuyigura ayo mafaranga yose tubikoresheje tuga umusaruro dufasha urugero ko umusaruro wiyongereye 20% akeshi mu mwaka umwe ubuhinzi hari gihe bigora ushobora gukira ku 10% 20% reka tubizamure yitwa 30% ku mwaka umusaruro w'ikawa wazambutse 30% noneho igiciro cy'ikawa cyakorotse 50% ni ibintu bifadika umuhinzi bamuha 350 umwaka ushize ubu ngubu turamuha 170 ku giciro cy'ibitumba 50% kurutse hejuru ya 50% none se ubu twungutse cyangwa twahombye kandi hari ubundi buryo twabikora nk'ubu ikawa iri organic certified certified bio y'umwimerere ifite certificate ibiciro ntibikoroka isoko ry'ibihingwa by'umwimerere no muri ibi bibazo isi yagize by'ubukungu financial crisis byo amafaranga ariyongera n'abayishaka bakiyongera cyo bita duma irazamuka neza kandi bifite n'imibare bigaragara aba numva niyo mpamvu tudakwe gutekereza mu mwanya uyu nguyu reka turebe inyungu y'uyu mwaka dukwiye gutekereza ku buryo burambye kugira ngo ejo umuhinzi azabone amafaranga n'amafaranga yinjira mu gihugu yiyongere ejo n'umwaka ukurikiye n'undi mwaka no kuri abana bacu new next future generation nabo bakazasanga kandi turamiye n'ibidukikije turagana he rero 90% by'abaturarwanda bakora umwuga w'ubuhinzi kandi inkuru nziza ihari no ku Rwanda rudakennye ahubwo rukize cyane kuko uburyohe bw'ibyo rwesa bufite agaciro kadasanzwe ku isoko mpuzamahanga Rwanda ntabwo rukennye Rwanda turakize dufite ubukungu bw'ibidukikije natwe tutazi ikibazo ni byandi bavuga mu Kinyarwanda ati uwambaye hereze ntamenya ko cyera muri iki gihugu imvura igwa dufite igwa kabiri mu mwaka nta butayi dufite imisozi miremire hari ibihingwa bikenera imisozi miremire nk'ikawa arabika kofi iba nziza mu misozi miremire ahubwo ni imihingire n'imitunganyirize twari dukwiye guhindura tugashyiramo ubugororangingo noneho tukamenya nk'ibi bihingwa tugurisha ku isoko abaguzi barashaka iki abaguzi bakubwira bati twe turakeneye ikawa iri organic certified uyu mwimerere igatunganywa ku buryo itangiza ibidukikije ati kandi ikintu dushaka nimushiremo za fumbire mvaruganda zangiriza ibidukikije cyane kuko natwe dufite ubwoba ko mwika mutwoherereza bishobora kuba birimo natwe bikatwangiriza kandi mukwiye kwitaho abakozi mukwiye kwitaho ibi n'ibi ibyo byose tubyujuje tukabyitaho hari aho twava tukagera ku yindi ntego numva ari ikintu dushwe gushamo ubugororangingo no tukareba ntiduhinge nk'uko asogokuruza bahinze tukazana science and technology tugashyiramo noneho innovation ikintu gishya gituma tugera ku ntuze tukagera kuri byinshi kuko tumaze iminsi tujya gupima isoko ry'Iburayi tukajyana ibihingwa byacu birakunzwe cyane biraryoshye karite nziza icyo twari dutegereje ni certificate
ariko muri uko gusobanura no kugira ngo ubone seritifika ibigo bitanga seritifika byemewe ku isi iyo bije ntabwo bireba karima kawe gusa bireba na environment mukorera ni ukuvuga ngo iyo umurima wawe ukikijwe n'ahandi batera imiti mibi cyangwa se amafumbire yangiza ibyo nabyo barakubwira bati biriya bakorera hafi yawe bishobora kugira aho bihurira n'umurima wawe bityo ugasanga biragorana kuguha seritifika abanyarwanda baramutse bahinze uko bikwiye imyaka beza yarwanirwa ku isoko mpuzamahanga aho gutezwa cyamunara nk'uko bigenda kuri iki gihe amafaranga abahinze babona niyo mafaranga azadufasha kugera kuri vision 2020 niyo mafaranga azishyura mituweli niyo mafaranga azishyura amashuri y'abana niyo mafaranga azishyura amafaranga y'umutekano niyo mafaranga azubaka inzu noneho umuturage agahagarara neza muri vision 2020 mu biganiro byacu bikurikirana tugiye kuzenguruka u Rwanda rwose tuganire n'abahinzi bakoresheje uburyo bw'umwimerere ni ukuvuga nyongera musaruro zikozwe ku buryo bw'ikoranabuhanga ritavangamo imiti y'ubutabire tuzasura abahinga ibihingwa bitandukanye batubwire uburyo u Rwanda rwakira turamutse twitaye ku bidukikije nk'uko ari kimwe mu by'ingenzi bisabwa ku isoko mpuzamahanga Uyu munsi turasura umushinga spread ushamikiye kuri kaminuza y'u Rwanda ukawita ku musaruro w'ikawa. Ikawa abanyaburayi bayita zahabu yirabura black gold cyangwa se or noir Abanyarwanda baba bamenye agaciro k'izahabu. Ubusanzwe inyongera musaruro zigurwa zikoreshwa kuko dukoko twari dushinzwe gukora ibigaburira ubutaka tuba twapfuye kandi akenshi twicwa na biriya binyabutabire. Umushinga spread uratugezaho umwe mu buryo kamere bukoreshwa mu kongera gusubiza agaciro ubutaka kubungabunga ibidukikije gukoresha ubuhinzi ijana ku ijana bw'umwimerere no kubyaza imyanda ifumbire hakoreshejwe iminyorogoto ubuhinzi bw'umwimerere ni kimwe mu byafasha u Rwanda guhangana n'imihindagurikire y'ikirere iteye ikibazo ku isi kuri iki gihe ubuhinzi bw'umwimerere kandi n'amizero y'iterambere rirambye ry'igihugu cyacu mu Rwanda kidakora ku nyanja nk'ibindi bihugu ubukungu dufite akabara abaturage ndetse n'ubutaka bwacu mu kiganiro cyacu gitaha ubuhinzi bw'ikawa bw'umwimerere mu gusoza tubamenyesha ko mushobora gukurikira ibi biganiro ku rubuga rwa interinete www.rema.gov.rw